Ngaho ibyo bigori byibye. Eh? Ibyo bigori byibye. Mu murima wa Bukarani. Mukarani mwarahinganye? Oya, ariko umurima we ufatanye n'uwacu. Ni uwawe se? Ni uwanyu? Oya. Ariko yejeje ibigori nyine. Arabizi se? Oya. Ntabwo abizi ko wabitwaye? Ah, neza ko ibigori ni icyaha. Ntabwo ko ibigori ugiye kubirya ntabwo ari icyaha. Icyaha ni iki? Ni ukubyiba utagiye kubirya, ukabigurisha. Ugiye kubikoresha iki? Ukabigurisha. Ese we ntabwo uzabigurisha? Nyine iyo wibye nyine, ubwo nanjye nzamurindira ibisigaye. None se ibyawe yajyamo akabifata? Nawe yakwiba. Kuki udasaba se? Ye? Kuki udasaba? Nawe wasaba ibigori kandi no kubireba nta wari urimo. Basaba iki? Wasaba umugeni, ntabwo wasaba ibigori. Wowe wasaba ibigori, ahubwo nuko nabuze ikindi ntwaramo ngo ntware byinshi. Ngo se muhuye? Bizana gutya. Eh? Ngo muhuye? Byabwirwa n'uko harimo kwe twapfa kuba twavuyemo.